Imyaka 40 irarangiye akorera Imana nk'umu missionnaire aho yageze mu bigo bitandukanye avuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Missionnaire Simon Nkundabantu, mushumba mukuru w'itorero rya Release International Mission ku isi, n'umugabo w'imyaka 70 y'amavuko, akaba kandi yujuje imyaka 50 yubatse urugo rwiwe. Missionnaire Simon Nkundabantu yavutse mu gimbi kimwe 1952 mu gace kitwa Irundu mu ntara ya Kivu y'Amajepfo muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Akaba yubakanye n'umudamu witwa Domitir Nyagaju, bafitanye abana batanu n'abuzukuru 15. Missionnaire Simon Nkundabantu akaba ari umwe mu bagabo bazwi nk'inyangamugayo ndetse bakorera Imana mu kuri kandi baciye bugufi aho bagiye aho yagiye akorera mu duce dutandukanye no mu karere atuyemwo muri kino gihe. Nubwo benshi tumenyereye kubona abamisiyoneri bava mu bihugu byo hanze, Bishop Simon Nkundabantu n'umwe mu bamisiyoneri bakiriye uwo muhamagaro bari muri Afrika bawukwiza ku yindi migabane itandukanye. Tuganira nawe yabwiye televiziyo ya Kwetu Talanta uburyo yakiriye agakiza n'uko yaje kumenya ko Imana imuhamagarira kuba missionnaire. Yeah, ni kera cyane. Twa bon navuze sanga abavyera abapagane tugendera muri uwo buryo nyine bw'ubupagane bwinshi bageze aho barakizwa baba baturika. Twese tuba baturika ariko dukomeza nyine kuba abanyedini. Nasanze ari idini kuko ntabwo twavuye mu byaha mu by'ukuri, nubwo twavuze ngo twaye baturika ariko twakomeje gusinda n'ibindi nyine bivukana n'ubusinzi byose twagumye kubigenderamo. Ariko tugira ubuntu bw'Imana, ngira inshuti z'abandi basore twabanaga baba Apollo, twiganaga ku ishuri tugasenga, tugiye twabaga Uvira bagasenga nanjye tukajana gusenga. Musumwe ndakizwa niho namenye nyine ko ndakishijwe muzukure. Nare hari nijoro nari mu cumba canje mpaye nsenga saa 9 z'urukerera, umunsi sinzowibagirwa. Hari iminsi 28 kwezi kw'icumi muri 72. Ya numunsi nakijijwe nuzura imbaraga nyinshi cyane, nuzura imbaraga, numva ijwi rimvugiramo ibintu byinshi. Ndabyuka rero sinari mbyutse, ndariko nsenga mfata ikaramu ndandika ibyo ijwi riharimbwira ndabyandika. Uwo munsi ni naho numvishije ijwi rimbwira ngo nagutoranije kuba umukozi waje uzankorera kandi uzankorera mu mahanga. Uwo munsi ni umunsi numvishije ijwi rimbwira, ariko nyine byaje gusohora nyuma hageze igihe kirekire. Ya none uyu munsi nakijijwe, n'uwo munsi nakijijwe nibwo iryo jwi twaganiraga naryo ryambuye ko natoranijwe kugira ngo nzoyikorere kandi mu mahanga atari wacu, kandi nzogendera mu ndege. Ndabyumva gusa ariko ndataha ngo ngere muhira, n'abandi bakabimbwira bati wowe harishe Imana igushakaho kuzoyikorera. Ariko narakomeje ndiga ndarangiza ndakora mu mwarimu w'ishuri ngo waje kuba muri 80 nibwo nagiye ku ishuri rya Bibiliya. Numva sasa umuhamagaro, wa muhamagaro uraje njya ku ishuri rya Bibiliya. Ngeze ku ishuri rya Bibiliya bakomeza no kuvuga hejuru ya misiyo, baraswigisha hejuru ya misiyo kujana ubutumwa butaragera. Njewe kubera kuko deja nari mfite iryo jwi
birusha kuma kwiyongera cyane twagiye kurangiza mu byukuri ishuri aho twigiraga iya ingo ikaziba andi twiga kwende uwo muzungu waza kutwigisha akadukoresha interview akatubaza ngo se ni murangiza muzoja he muzosura mu kanisa yanyu njewe nababwira nti njewe mfite uko nuvu muhamagara kujana ubutumwa ubutaragera nuko ico gihe ngo turangize deja bari baratangiye imanyema aba baselpa hari ho misiyo yabo nyine bavugaga ubutumwa hari yo misionere kandi warukeneye n'abanjiristi uwo muzungu wari umwarimu wacu yamubwira ati nakuboneye umunjiristi ganone uzandikira kanisa ry'ibibazo mukoherereze nuko niko byatangiye turatanga dushikirundu namye nsanga urwandiko kera rwarageze yo gukunsaba ngo nzoje gufasha uwo mugabo w'abagimanyema nuko twamaga tujimanyema mu 1981 nibwo nibwo nuriye indege bwa mbere iryo jwi ryarambwiye hari muri 72 numva imyaka 9 yarishize ya namarenge naja tuja imanyama tuja kuvuga ubutumwa ya muri uwo muhamagaro wo kujana ubutumwa aho butaragera missionnaire Simon Nkundabantu ntabwo byari byoroshe agitangira yahuye n'imbogamizi zitari nke harimo kudatahurwa n'umuryango wiwe kugenda yimuka mu gihe gito ibyemezwa na madamu wiwe ndetse na bamwe mu bana biwe bangasongo twagiye ariho manyema twahuye n'ibintu byinshi cyane bikomeye angaho niho twagiye dushitseyo duhura n'ibikomeye umunsi twashitseyo twashitseyo aho ngaho baratwakira ariko bidutera ubwoba cyane muzungu yaradutwaye shegesta adushikije muri uwo muhana nukuri ntabwo byari byoroshe wari umuhana tutarabona abantu tutazi umuzungu ni nkawe wari mwene wacu niwe twari tuzi ariko yaradushikiza ari bati naha nabazanye aha niho muzokora tugira ubwoba bwinshi nta muntu n'umwe wari wambaye kirato baba bagabo baba bagore nta wari wambaye kirato ubutumwa muzamwumva urakomeye twebwe byaduteye ubwoba bidutera ubwoba turavuga ati se ibi bintu turabigenza gute uyu muzungu nadusiga hangaha turabigenza gute nuko ariko turavuga ati Imana irabidufashamo umuzungu aratubwira ati ngaho nahangaha muzokora aradusiga batangira guhagarara hariya mu madirisha aho twari tugiyemo bitwa bazimba tukatatubona ari ibintu biteye ubwoba nuko bambaye utuntu bidasanzwe batambaye nk'iwacu batambaye ibirato bose none uwo muzungu agiye ngira ubwoba numva ngeze nk'ishavu ndunama ndarira nuko umuzungu amaze kugenda munje kunamuka nsanga namuzehe nawe kwararira ndavuga ndi ibi bintu biteye ubwoba ubwo nawe ari umugabo abonye ari ibintu biteye ubwoba ndavuga ndi ibi bintu birakomeye ariko numva ko Imana imfasha ndavuga ndi ntacyo tuzoba tugomezanya duhumurizanya turicara hari mu mugoroba nka saa 11:30 ngo habe mu mugoroba mu ijoro tuzanira ibyo kurya ariko baratwishimira cyane kandi ni ukuri baradukundaga cyane baratwishimira batuzanira ibyo kurya batuzaniye
bibiza kujya tutararya narimza yura mukobwa wanje wa mbere bibiza kujya tutararya narumuzeye ezari nkima no nahantu atariho numuriro kura nakagatara nyine ka petrole sinitara rya petrole na mavuta bashira mu gasahane none bagashira mu kurutambi ndi habona ibona mavuta asanzwe none bagashiramo na gatambi n'iyo tara tukabona ari ibintu bidasanzwe aha tuzohaba cyangwa ariko iyo abantu basenga Imana ntakitaza kishoka aho handu twaje kuhakunda kurusha handi hose noneho turekeye baduheze ibyo kurya baduhaye ibyo kurya nije wakoze mu mbere mpaye nkora ku isahani ngiye gufungura nakora ku isahani nkava ndisinze ibirimo nuko baduheza ni isombe naryo rikaba ari isombe ridasanzwe bazaga bashyira ngo piripiri nyinshi cyane ndumubyeyi mfite akana k'amezi arindwi ndavuga nti si ibintu biragenda gute njyewe simbasha kurya muzeyi ati njyewe mfite inzara ibyo ari byo byose ndarya ni ukuri ndamushimiye yarankomeje aravuga ati noneho twaje mu ivugabutumwa ntabaza banga ibyo babahaye ni ukurya ibyo ari byo byose ukomeze urye nta kibazo ntacu ni ukuri dusa n'abafunguye nyine ariko dufite nk'ishavu turarya bukeye ndavuga nti risi isombe n'ibindi bihuru izi si imboga izi mboga sinzizi ntekereza byinshi cyane ariko Imana yakomeje ibimfashamo ndaruha ndamenyera turaruha turazirya ku mugaragaro twumva ari inyama nk'izindi bo imbogamizi n'inishi tugitangira ca mbere ni mico yaho tuba twagiye mico yabo mirire yabo ntabwo byari byoroshye byari bigoye cyane ariko bo n'intambara nyine yivuga butumwa cyane cyane nk'abayisilamu bo bakoresha imbaraga z'umujima n'inshi cyane ariko kurya Yesu yavuze ngo nimuje mu mahanga muvuga ubutumwa ngo nzabana namwe kugeza ku mpera y'isi twarabibonye muzukuri twabonye ukuboko kw'Imana gukomeye uko abayisilamu nyine baragerageje kuneterarize kugira ngo bagaragaze kuko tudashobora kugira icyo dukora ariko Yesu nawe arigaragaza cyane ibitangaza birakoreka barwaye barakira bafashwe na mapepo batewe n'abayisilamu bagakira twabonye ukuboko kw'Imana ariko nyine imbogamizi ni imico bitandukanye n'ubuzima n'ahantu mutamenyereye nk'imanye mana ahantu ni mu cyaro cyane hari hagoye icyo gihe ahantu h'izuba ryinshi ariko Imana iradufasha turamenyera turakomeza ariko imbogamizi nyine ni abari nishi hari igihe nyine mwisanga nda mwabuze ko mugira ya kubera kuko nyine na support ntabari nishi cyane ariko mukihangana twarihanganye twabonye ukuboko kw'Imana mu by'ukuri Imana iradufashije ya so kuri twebwe kubera ko kuri agenda nako tugenda duhindura amashuri na system nyine y'imyigire gasanga like twavuye ikinchasa tukiri bato then tuja mu Rwanda kubura kera duhindura system y'amashuri mu Rwanda ikinyarwanda ya tuva mu Rwanda tuja i Burundi tutangira kwiga tugeze hagati turacikiza tuja i Bukavu tugeze hagati turacikiza ambese twavuye mu Rwanda tuja i Bukavu
turacikiza tuja i Burundi tucikiza amashuri nuga from Burundi nuko twese tuza hano muri Kenya kurumva so ntago zari byoroshe ya ntago zari ko na system yuriya irahinduka ya nkano twashitsino 2010 twinjira mu kigo cy'abarundi n'abanyarwanda bakoreshaga ururimi rwa français none usanga tutangira kwiga kandi kifaransa nka ushasha then after that tugeraho tubangoreka duhindura kandi systeme tuje mu y'abanyakenya duhindura kandi systeme tutangira kandi gukoresha icyongereza so ya tugora nyine ariko nyuma nta kiasi twaje kumenyera ya nyine n'umurimo nyine uyu ya yego twaje kurangiza muri systeme ya anglophone ya hano muri Kenya yego mu bihugu yagiye aturamwo urugo rwa missionnaire rwagiye rugenderwa n'abashitsi benshi harimo ndetse nabo badasangiye ubwoko ibi akabishimira cyane umudamu wiwe wakiraga neza abagana urugo rwiwe nabamwe mu babaye mu rugo kwa missionnaire Simon Nkundabantu bagaruka ku butwari bw'uyu mama mu kwitaho abashitsi twageze abantu benshi hano kuko hano bene wacu bari bataraba benshi wadufite umuryango wacu tugacumbikira abantu benshi cyane habaga abanyeshuri baje kwiga ugasanga barunze iwacu nige banatangiye no kuza nyine nk'impunzi baba iwacu cyane tugira abantu benshi benshi vraiment ariko nzashimira Imana kuko tugira Imana yaradufashije nabyo nyine umufasha wanje ntabwo yigize yinuba aragerageza uko ashoboye nyine turagerageza uko dushoboye turabafasha kuko twara abakristo twumvaga ko turi mu mahanga nabo nta handi bagomba kuja nitwe basanze bene wabo tugomba kubakira neza kandi tukabyihanganira ibyo dufite tukabisangira uko niko twabyumvaga mu byukuri turabikora kandi ni benshi ndetse sinabi wacu gusa twacumbikiye n'abandi bakongomani bene wacu batari abanyamurenge n'abarundi hari abarundi babiri twacumbikiye ndetse turanabashingirabo turanabashingira tubakorera ubukwe mu by'ukuri ubaragiye hanze umwe ari muri Amerika undi ari muri Australia ya urumva ntabwo twatoraga ariko nyine twabikoreshwaga nuko twara abakristo inzu yacu dusa nkaho dusa n'abavukana tukagira abashitsi benshi hari igihe kimwe twazaga tugira nk'abantu 30 mu nzu ariko nta n'umwe wigeze yintuba muri twebwe ibyo dufite twarabisangiraga nabo hari umusomari umwe tugishika hano hari akariyako yarashe arambwira ngo bazangura imipfuko ibiri isukari 50-50 mw'iduka ryiwe n'izindi tomate dukwarutse twe tomate nka tubiri n'ibindi ifi yose mvuze ni nk'ibiri ijana aho aratubwira ati ariko mufite iduka riha mu cyane ati iryo duka ryanyu rirakomeye ibyo bintu zose muzamugura buri kwezi bizabija nta duka dufite ahubwo nibyo kurya gusa nokuri nzanshimira muzehe ntiyigeze yinuba kandi naje numvaga nkawo murimo nshoboye cyane ntabwo nigeze ninuba ngo ahariho umushitsi ahubwo nzazaga bintera nk'ibyishimo ibyo ndabishimira muzehe ko atinuze kandi wari umwuga wo kuvuga ngo ibyo abashitsi habe na mama wanje yarambwiye ngo yazaga twigisha katubwira ati ikintu muzakora muziyegereza abashitsi kandi nokuri ndabishimira Imana kuko yabidufashijemo ya kihagera banyakire neza kubera ko nubundi sinari mbasi nabwo bwa mbere nari mbabonye sanga ari umuryango mwiza wita ku bantu kandi ukunda abantu bose kuko tutabayemo tusa nkaho turi ubwoko bumwe nasanga n'abandi batari abanyamurenge abarundi
n'abakenya nabonaga basa mbese n'inzu wabonaga irimo amoko yose atandukanye rero nkanje waruhageze mbumva abavandimwe babaga mwivuga utumwa muri mission naje narengera amasoko yo kubabona no kubamenya mbabonye rero ndishima shitse nsanga ni umuryango w'umuco mwiza abantu bakunda gusenga ikintu cyose ni ugusenga mbese ugeze muri umushyitsi barakwakira bamara kuguha karibu ukabwira ngo reka dusenge bakakwiyegereza n'amasengesho waje kugenda ahantu bakakubwira ngo reka dusenge mbese ibintu byose ni Imana ya nico nabonye ngishika numva ari cyiza kuko naje nahageze maze gukizwa nkunda gusenga numva ngeze ahantu nzagira imbaraga zo kuguma gusenga ya murakoze oya twebwe ubwo twarabyishimira kuko twese tubona n'abantu biwacu tutari tuzi none n'abakazinzi ugasanga niho twaza tubamenyera ngo ntago twabanye nabo ya ntago twabanye nabo nkanje navukiye manyema sinari nzi bene wacu none bikadushimisha ahubwo tubabonye tukamenya uyu nguyu ni brother wa papa uyu ni cousin wanje ya byaradushimisha cyane kandi byaradufashije cyane yego ariko haraho yagiye apangira n'abandi ntacu mpfana bisenye uziye abantu babaye benshi mu nzu waryama ku gitanda wenyine akaza abandi ico ntaco byabahungabanya we mchukure ahubwo yanapangiye n'abasomali ntabe n'umunyakenya n'abanyakenya hari umunyakenya twabanaga hari akari yako ya mukobwa nyine yarafite famiye yiwe ariko mbese ko akunda abanyamahanga nyine bagira kutumvikana somehow ahita ahungira mu rugo turabana pe yego ntekereza ko rukona bifataga ima namba itamo ico nikimwe ariko nikindi ariko nikindi impamvu nta kuntu nabyifatagamo nuko kuva nkira umwana mvuka nakuze mu nzu duhorana n'abantu benshi ndibuka ari gihe tukibakariyoko twigeze kubara mu nzu tubara abantu bari mu nzu inzu y'ibyumba bine twara abantu bari 205 n'umunani inzu y'ibyumba bine abantu 208 bari mu nzu bose abantu bose bazaga Kenya bakaza bakaba bari mu rugo tukabana igihe kimwe ariko kuva nkiri mutoya twahoraga dufite abantu benshi batandukanye igihe kimwe twa nakuraga hari abantu umwe nakuraga nabo bandi moko atandukanye nje ngagira ngo nabavandimwe banje simbimenye nk'abarundi ba Marseille aba Somali aba Ethiopia Rael yego amoko atandukanye so nta buryo n'abanyakenya so nta buryo buri particular nabifataga kuko niko nakuze niko namenyereye ahubwo bizabije nko kuba wiyedigi ahubwo nasanze nta bantu bari mu nzu benshi byabaye ibisanzwe yego ubu buremere bwo murimo yari afite kenshi bwamusabaga gufata ingendo mu bihugu bitandukanye ntago bwigeze bumubuza gukora inshingano ziwe nk'umugabo mu rugo ndetse no kwita ku bana biwe ngo kuko igihe cyose bari bamukeneye bamubonaga bo twatangiye turi twembi n'umugore wanje umwana wacu w'imfura yarakiri muto cyane yarafite amezi 8 abandi bose bavukiye mu ivuga butumwa urumva twakoranye n'umuryango wanje bose dufite abana 5 twafushije 2 dusigaranye 5 nibo bahari ariko bose twakoranye nabo butumwa kuko niyo bavukiye mbese ya nzashimira Imana cyane ko nabo bagumye kwifata neza nk'umukobwa wanje we w'imfura we iwe ni missionnaire nawe mu by'ukuri arakora ibikorwa bya missionnaire nzashimira Imana kuko twagumye kubana nabo turanakorana na n'umugore wanje nawe arabyumva cyane ni nkaho yemeye umuhamagaro wanje nabyo nzamushimira mu Imana kuko nta jambo na rimwe mu bibazo twagiye duhura nabyo nabonye yinuba cyangwa se ngo ase n'untererana oyaye twarakomejanije kugeza n'uno munsi yambereye ubufasha mwiza cyane ya
bo umuryango wundi nyine restaurant zenda bo tuvukana kubera ibyo twagiye duhora nabo harije bumvaga kuko muri mission nyine igihe twari rikasi twahuye n'ibibazo byinshi habaye crise ikomeye cyo genari naharire inkazi tano ngatuma kwa mukuru wanje wabaga muri byura akankabeshiriza inka abanyabyura bakundaga inka zo muri Kivu bakayinoherereza rika sinkayugurisha tukayikoresha kwezi kumigashira bwaca ngatuma bakanoherereza yindi mukuru wanje warasegaye muri umuhira waruragiye araruha amerwa nabe ati uyu bwana kwa mazinka kandi yaragiye mu bivuga butumwa donc ariko nyine nawe yavugishwaga nuko yabonaga buzima bwari bunaniranye ariko mu byukuri umuryango wanje twakoranye neza cyane ni nacu chatumye tubasha no gukora nuko babyumvise nabo ya muzehe nukuri yakoze inshingano ziwe mu buryo bushoboka kandi yigeze yatubwiye ijambo kuva twubakanye ntabwo tworyama tudasenze ngo dukorane twese haba abashitsi cyangwa se ari abana bacu no gusoma ijambo ry'Imana tugasenga tukaririmba tugasenga nubwo yagendaga naje narabikoraga tukicara nubwo habanwa abashitsi tugasoma ijambo ry'Imana kandi tukaririmba tugasenga nicyo nicyo cyadutunze mu nzu yacu kugeza n'ubu kuva tutarabyara faraja kugeza n'ubu uriya mukobwa wacu mukuru kuva twubakanye nico kidutunze no gusenga Imana mu nzu mwacu mbere yo kuryama twese tugakora hano muri salo tugasenga Imana niya tahari turabikora kugeza n'ubu kandi ntabwo yagenda atatubwiye kundi dukoresha akadusigira amafaranga tukayakoresha kugeza garutse muzeye yakoze inshingano ziwe neza ndacyo namushinja atadukoreye mu nzu n'abana barabizi kuko muzeye akunda gusenga cyane kandi akunda kutwigisha ijambo ry'Imana n'ukuri Imana imuha umugisha cyane urabona twaremewe guhimbaza Imana gukorera Imana so igiye kenshi twabaga turi kumwe imyaka yose dukura twari kumwe nawe umurimo akora twarakoranaga taba nk'abana twarafatikanyaga yaratwigishije yaraturezi kwa hamwe no kurera nabandi uretse gusa aza Nairobi niyo tutabanye imyaka nk'itatu ibiri tatu ariko nyuma yaho twaje kumusanga Nairobi turakomeza turabana nubwo nyine twagiye turamusika ariko turacabana wahunda ati nta muhanuzi wemerwa iwabo igitangaje kuri uyu mugabo nuko imbuto ziwe zabanzaga kugaragarira mu rugo rwiwe yaba umugore wiwe abana biwe ndetse nababaye iwe bose baravuga imbuto bagiye bamubonaho kuko ngo yakundishaga Imana abari hafi yiwe bose muze kumuvuga ni zofata iminsi myinshi ariko mu magambo make kumubyeyi no mubyeyi first of all ikindi mubijanye na nimirimo yiwe no muntu wihaye Imana ubuzima bwiwe bwose kandi na undi muntu okay hari abantu benshi bakoreye Imana ariko kururiye umuhamagara wiwe yihaye imcyangwa Imana yamushizemo yo gushakisha abantu bataramenye Imana ntuka ni ikintu kiri exceptionnel kuri we uwari we mbibonera mu bana biwe kukurebye nibo mbana nabo cyane ikuntu baservinga bafite umutima wo gufasha abantu bagakora ibishoboka byose kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere so izo mbuto bafite
nzikesha papa wabo kuko niwe wazibatoshe. Nukuvuga ko uyu muhungu we mu bana mbese ni nkubana nka Bishop kabisa. Ahubwo bimwe bazabikora nabi yego kabisa cyane cyane ahubwo byo mushimira cyane nuko nubwo agira inshingano nyinshi but abona n'umwanya wa famiye yiwe abona umwanya wa famiye yiwe nzanibuka nyine kera nkiri mu rugo ya ubu nyine ndo mu mama ariko kera nyine nkiri mu rugo nzibuka twagiraga buri munsi buri joro twese mu rugo napanga twese mu rugo twarahuraga ninjoro nko masaa tatu tugasenga mbere yo kuryama twese ya ndanibuka nko ku cumweru dimanche tuvuye ku rusengero nyine ninjoro tugiye kuryama nza nibuka nyine buri muntu ninjoro nyine turi gusenga ya vugaga in short icyo ya yize nyine mu migisha batwigishije ku rusengero buri muntu akagenda avuga icyo nyine yize uwo munsi so ku buryo nta mwanya wo kurangara yuri ku rusengero kuko tuba tuzi ko ninjoro turaza kubazwa ibyo twumvishije mbese tuvuga ukuntu amateraniro yagenze nibyo batwigishije ijambo ry'Imana yego so tukatugira ubusabane bwinshi akatwicaza tukaganira yego yabwira abakristo ibintu byo gusenga ababwira ibintu bimurimo ibintu azakora mbese nuko niko njewe nzi Bishop n'umubyeyi ukunda gusenga kandi ubitoza nabo afite mu nzu mu rugo rwe kuko twagiragamo ipada twese umuntu yabaga afite umunsi wo guhagarikira umunsi wo kubwiriza byo ni ibintu yadutoje iminsi yose twamazemo harimo abashitsi hatabamo abashitsi mbese mu wiwe tugomba kuja kuryama mutararangiza ibada ya nijoro ya murakoze kintu navuga kuri muzeye bishop wanyu umubyeyi wacu natwe abana turamukunda cyane ngiye kubwange ashobora kuvuga ikintu kinini nabonye yatwigishije twebwe nk'abana na nico nabonye no nahano yabigishije no kubaha imana mukubaha imana yikije abantu bose hano bamuzi kubaha amateraniro n'amasaha ingiye nibuka neza tukibika inchasa igiye kimwe ngewe ya yanciye umusatsi yaranogosheje kuri nacerewe mu ikanisa iminota 5 kubera iyo mpamvu rero naje kumenya importance yo kubaha umurimo w'Imana no kuwiheza agaciro kimwe nuko dushobora guheza agaciro utundi tuzi twose atwigisha kubaha Imana mbere no kuwihereza umurimo w'Imana agaciro kenshi ikindi ni umubyeyi wacu nk'uko umusaza wanjye yabivuze yadukundishije Imana atwigisha umurimo wayo adukundisha no gukunda abantu tutazi n'abantu batazi Imana niyo mpamvu nibyo tukora byose cyangwa se uko tumeze kose nk'uko yesi babivuze niwe tubikesha iyo ataba imbaraga ziwe hamwe na mukecuru ntago twari kuba abo turi bo uno munsi niyo mpamvu twifuje kabisa kuza kubana namwe ntitwashatse kubyihererana iriya tuze dusangire iyo ibihe by'isamu yego iruhande rw'umuryango wiwe itorero ayoboye riramuhamya bamwe mu bapasiteri bakorana bakemeza ko ari umuntu usenga cyane kandi uciye bugufi ikindi ngo benshi batazi ngo nuko akunze gukora ibyiza mu mpisho cyambere no vuga n'umukristo yimvuze umukristo bavuze uwizeye Kristo premier simplement hari gihe uva ngo n'umukristo ugasanga bava ngo n'umukristo cyane nta mukristo cyane ubaho tana mu Kristo wabukeye uba kuko agakiza ni universel agakiza ni Kristo karangana no kwizera kandi wizeza umutima yarizeye no mu Kristo icyo ni cyambere aho batandukanira nabandi abakristo bandi ni imbuto bera Yesu yarayivuze muri Marko 4 ya bamwe bakera 33 ngo abandi bakera 36 ariko ubu Kristo bwo ni universel ubukristo ni bumwe rero n'umukristo ya icyo ndagihamya n'umukristo icya kabiri n'umumisioneri vraiment
ndabitanga amaprove kwa missionnaire ndavuga amaprove kuva tumenyanye ivyimbere ntavyo nzaza vyivugira cyangwa ndibaza bivuga kuva mumenye kuva ngeze mu torero ryari rize nasanze ari igiseke kivuga butumwa bitari bya biseke azapfa gushira ngaba pasteli bakoresha uko bishakiye oya nasanze ari giseke cyabavuga butumwa kandi cyo giseke kiyakora ivuga butumwa effectively cyo ni kimwe cya kabiri nabonye baforma abavuga butumwa kose bavuga butumwa bakabunga ku materin kuvuga butumwa hani gihe bafata ama bakagenda bakoresha ibiterane hanze iyo udafise kuvuga butumwa navyo wakora ivyo icyo ni kimwe nuva ngo ikingiki kiramye neza kwa missionnaire kwa mvuga butumwa icya kabiri izo gahunda gusengera ivuga butumwa maratangaye iyo doje service icyongereza nangu murabizi haba gusengera ivuga butumwa bagasengera abatarizera bagasengera ibihugu bitarugurura injiri kubera katiba yabo itemera yuko bavuga Yesu bakabasengera icyo kintu ni kintu cyerekana ko afise umutwaro w'iki ivuga butumwa muri we ukabara nyine kandi arabifise icyo ni kindi cyemeza ko ari umumissionnaire icya gatatu yakoze ivuga butumwa muri kintu gihugu muri bene gihugu jewe ndeba ivyo ataraza navyo kandi nazo kabikoze navyumvise ariko ndeba nabonye yuko yuguza amakanisa muri bene gihugu hano hano ari makanisa menshi yuguje ari ushago zanjiru mu batari bene wacu you know ikindi cyantangaje kuri we niyo haje umwene gihugu umuntu atari umwe muri twe niho nawe yaseka akora anatabasamu kubona yasetse kubona yishe ntiyarangije iki cyemeza kinyemeza ku réellement missionnaire mvuga butumwa kuko mva ababiyegeje umutima d'une façon ou d'une autre ikindi nabonye hagaburira bene gihugu bakijijwe bashonje bakabagaburira ari umusaza kurya meze akagenda za ushago iyo za marasabit akagenda za turkana muri desert ikomeye cyane ibintu nyereje ntushobora ntabwo ati vraiment jewe hariya kuri iyo zuba numva nkananiye kandi nyine ifite honnête imbere y'imana yanjye iwe ariko yarabishoboye yarabishoboye akagenda akabambika akabagaburira bakakisa bakijibana nabo kandi baragikwana abantu batari propre cyane batari abantu bo kwegegwa ariko akabigenera kwa amafoto bafatanye begeranye begamiranye you know bingaragariza neza kwa missionnaire icyo ni ibyo ni ibintu nari ngiye kuvuga nari mvuze bigaragaza uwo ari we mu buryo bwa mission mu buryo bw'akazi ya icya gatatu no muvugaho ni simple cyane aciye bugufi ni simple ariko nari simple akagira n'igitinyiro umva menga ni paradox umenga nibihuye ariko nyine ni kukuri ni simple umwaprusha ariko kandi akagira n'igitinyiro muri ibyo byose ariko byose ni mana y'imuhaye ni mana zibitanga ya ni simple akagira igitinyiro ari reserve avuga makeya ivyo ndabona narabonye byaramufashe mu murimo cyane avuga makeya ni simple kandi iyo uvuga make n'ivyiza ngo muri menshi ntiyaboramo ibyaha ibicumuro icyo rero ndakimuhamya ko yuko ari simple très simple très simple vraiment ni simple baciye bugufi ikindi cya kane namubonyeho ni honnête honnête ni ukuvuga mu kinyamurenge cyiza honnête ni umuvuga kuri ni mvuga kuri avuga kuri ntiyobeshe ye baba we ntiyobesha niyo mubesha niyo wamubesha abantu kuko atobesha azamva abyemeye yes ko na pela projection muri psychologie icyo uri cyo ukagiprotejja ku kagiprojeza ku kagiprotejja ku projeta ku wundi iwe rero ko ari honnête aca tekeza abantu bose ko ari honnête il est trop honnête ni mfura ni honnête ikindi agira ama principe amahame iyo mvuze amahame mu kirimi cy'abanyamurenge
umenye umuntu avuze nabi ngo agira amahame ngo uje no agira amahame no se muri yo cadre mvuze mvuze muri cadre yo kugira ama principe ugendera ko kandi ama principe nyina kabukuri ya docteur Masengo aravuze ngo umuntu atagira ama principe umuntu wese yo mujane yashaka ati ariko ifite ama principe amamo akazeho nyine wayagazeho agira ama principe agira amahame tio fa come influencer like yeah Even I don't take it to Yam Fashion Grand Terry Betty Hagas Ravia Cavu can become Matori. Oh, you wait, man, a chat to Gideon's Candiraga is a gig. Yeah. Umubare, Mirongwine, Wagi Ugaruka, Insuro Zirenga, Mironguchenda, Muri Bibiria, Mukobi Vuga, Nabahanga, Muri Theology, Umubare, Ukabawerekana Gachane, Ibehavan Wagi, Banuramo, Nugo Vitaba Gabjo Roche, Ariko, becoming Jizamovihavisha. Atwatanga urugero rw'imyaka 40 Abisirayeli bamaze mu butayu babona kwinjira muri Kanani ikindi Yesu bwiwe nyuma yo kugeragezwa na Satani yamaze iminsi 40 asenga kandi yiriza ahabwa imbaraga zo gutangira umurimo ari wo waje kutugeza ku gucungura kwacu imyaka 40 irangiye Bishop Simon Nkundabantu ari mu murimo w'Imana tukaba tumwifurije gutera imbere no kwinjira mu bihe bishasha Imana igiye kumugezaho iyi ni kwetu Talanta TV mwari kumwe na Claude Mbana amahoro y'Imana bane namwe